mu ndorerwamo hanyuma akareba uko asa, hanyuma yagenda akibagirwa uko asa, ngo ameze nk'umuntu wumva ijambo ariko ntakora iby'ijambo rivuga. Dushoboze gukora icyo twaremewe muri Kristo Yesu. Watubwiye ngo idini y'ukuri nifasha imfubyi n'abapfakazi, ikita ku bakene ku mibabaro yabo. Mu izina rya Yesu reka idini ry'abantu rituvemo, ahubwo twinjire mu idini rya Kristo ryo gufasha abakene mu mibabaro, ryo gufasha abakene mu mibabaro yabo, ryo gufasha imfubyi n'abapfakazi, ryo gushyigikira umuntu wese mwami uri umukene kugira ngo tumufashe. Umuntu wese mu mibabaro ye tukamufasha kandi akagera ahagera tuyifashijwemo na Kristo. Duhe gukiranuka kose biko duseze tubisaba mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Shalom, shalom. Imana ukayibwira ati ndashaka uyu mudayimoni ava imbere, ndashaka kwinyatsimba imbere, ndashaka kungura iki gisuzuguriro. Iyo wera imbuto Imana iramanuka ikabikora. Haleluya! Iyo wera imbuto Imana iramanuka ikabikora. Iyo uri muri Yesu Imana iramanuka ikakugirira neza. Yesu yaravuze ngo aho muzaba nanjye nzaba muri bo, aho muzagenda nzagendana namwe, muzambera abana nzababera umubyeyi. Iri muri Yesu Imana ikubera umubyeyi, iri muri Yesu Imana ikubera ingabo igukingira, iri muri Yesu harakota bini kota shiri bini ma. Iri muri Yesu Imana hari imbaraga imanuka, ikamanukana imbaraga zo mu ijuru, zikamanuka zikakurwanira uri muri mwisi, kubera kuri muri Yesu neza. Yesu najya atererana abantu bari muri we, Yesu najya atererana abantu bera imbuto. Ariko iyo utera imbuto ibibazo byose ufite urirwariza, ukirwariza kubera ko uri muri Yesu. Ntushobora guhamagara Imana ngo igutsindire kandi ari wowe wishoye mu ntambara. Ntushobora guhamagara Imana ngo ikurwanire kandi ari wowe wijyanyemo. Ntishobora kugukiza sida kandi utarizera ukiri mu byaha. Ntishobora kugira ikintu yagukura mu buzima bwawe. Ibintu byose wijyanye murirwariza, ariko ibintu byose wagiye muri Yesu neza, ugashiduka byakugiyemo kuko ibitugerageza ari byinshi cyane mu isi. Ndakubwira ngo Imana iramanuka ikakurwanirira kuko iri muri wowe ibirusha imbaraga. Niyo mpamvu ukwiriye gusobanukirwa iri jambo, kuba muri Yesu no kwera imbuto.